Umugani wa Ruhato na Gasamuzuri. Habayeho umugabo Ruhato, akaba n'umuhigi. Umunsi umwe ajya guhiga, avumbura agasimba, yirirwa akirukaho ageza ni munsi atarakica. Amaze kunanirwa, abaza ako gasimba ati: "Wa gasimba we, uri agake?" Karamusubiza kati: "Ndagasamuzuri ka Muzuzuri, gasura ntikanutse, kicwa ntikaribwe, karibwa ntikanebwe." Umugabo ati: "Reka nkwice." Agasimba karahagarara, arakica. Agiye kukikorera karamunanira. Umugabo arongera ati: "Reka nkwikorere." Agasimba karareka, arakikorera, akajyana imuhira. Akagereje mu rugo, agize ngo aratura, kanga kuva ku mutwe. Arongera ati: "Mbe wa gasimba we, uri agaki rwose?" Agasimba kamusubiza nka mbere kati: "Ndagasamuzuri kamuzuzuri, gasura ntikanutse, kicwa ntikaribwe, karibwa ntikanebwe." Umugabo ati: "Reka nguture." Agasimba karemera, aragatura. Umugabo nawe atyaza imbugita, ayitikuye ka gasimba, yanga guhita. Ruhata ati: "Wa gasimba we, uri agake?" Kamusubiza nka mbere. Umugabo ati: "Reka nkubage." Karemera, arakabaga. Arangije arateka. Inyama zimaze gushya, umugore agize ngo aragabura, inyama zanga kuva mu nkono. Umugabo ati: "Wa gasimba we, uri agake?" Agasimba kamusubiza kwa kundi. Umugabo ati: "Reka nkurye." Agasimba karemera, kava mu nkono, arakarya. Umugore abibonye abwira umugabo we ati: "Kandi wa mugabo we, ntuzisazira, wabonye aho inyama ziribwa zivuga?" Umugabo ati: "Ceceka wa mugore we, nyihere umutsima gusa maze nkwereke." Umugore ati: "Uko biri kose sinsangira nawe." Umugabo ati: "Zireke nzirire, n'ubundi ninjye zaruhije." Umugabo atangira kurya, maze abwira umugore we ati: "Ariko wakwiririye, ubwoba bugiye kuko kukwicisha ipfa n'inzara." Umugabo aririra, arangije araryama. Igicuku kinishye, nyamugabo ashaka kwituma, agezeyo biramunanira. Ati: "Wa mugore yambwiye ukuri koko." Arakomeza arahatiriza, ariko biba iby'ubusa. Niko kuvuga nka mbere ati: "Mbe wa gasimba we, uri agake?" Nako kati: "Ndagasamuzuri kamuzuzuri, gasura ntikanutse, kicwa ntikaribwe, karibwa ntikanebwe." Umugabo ati: "Reka nkunnye." Agasimba kamuturumbukamo kiruka, umugabo nawe ahita agwaho. Sinjye wahera hahera umugabo n'ubusambo bwe. Murakoze rero nshuti za Rwanda 24 gukurikirana uyu mugani. Ni umugani ushekeje, ariko nanone ni umugani ufite inyigisho nyinshi cyane ku bantu bazi gusesengura. Nuko rero wowe ugeze bwa mbere kuri iki gitangazamakuru, ndagusaba kugira ngo ukande subscribe, ndetse umugani uwusangize n'abandi kugira ngo nabo bawumenye. Bashobora kuba baraherutse bawumva kera, cyangwa se bakaba batarawumvise. Ibyo rero ni amahirwe ubonye yo kugira ngo uwusangize bagenzi bawe. Nuko rero mukomeze mugubwe neza aho muri hose n'ibyo murimo byose. Mwari kumwe nanjye Mombasa. Bye bye.